turashimira imana kubw'uyu mwanya mwiza turonze w'iki gitondo turasuhuje aho mu nzu umuryango wawe kandi turashima cyane kutuzirikana kwanyu reka natwe tubasuhuze mu ijambo ry'imana hano mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa ibice bibiri tudasoma ku murongo wa mbere umunsi wa pentecote usohoye bose bari hamwe mu mwanya umwe bahuje umutima ni uku muriri uwatungura uvuye hejuru umeze nkumuyaga nk'umuyaguhuha cyane ukw'inzu bari bicayemo haboneka indimi zigabanyije zisana numuriro ururimi rujya ku muntu wese muri bo bose buzuzwa umwuka wera batangira kuvuga izindi ndimi kuko umwuka yabahaye kuzivuga amina tugiye kuganira ijambo ry'imana dushingiye kuri iki gice tuvuye gusoma ubu turi mu minsi turi kwitegu turi mu minsi yo kwizihiza pentecoste izina pentecoste ni imvugo nyine tutazi kinyamahanga ururimi rw'amahanga ariko pente ni iminsi mirongo itanu ni iminsi mirongo itanu kuzuz iminsi mirongo itanu yesu yabaye hano mu isi imyaka mirongo itatu ni itatu ariko yatanga atangiza ihudu yamaze amaze ihudu mariyoni imyaka itatu hariya ngo muri isi rero mbavuga ngo ni imyaka itatu n'inusu aha yavuga ubutumwa bwiza bw'ubwami abwigisha abantu agera aho ngaho arasoza arangiza kubunga ubutumwa bwiza arafatwa arabangwa ku musaraba aritwa kandi arazikwa nyine abantu bamushyira mu isanduka neza bamuhamba muri mva y'umugabo umwe simoni yari yarakorogoshoye mu rutare bazana bashyira hejuru abarinzi bararinda ngo n'iyenda ngo abanafunzi ba yesoza kwiba umurambo bakazabyamamaza ngo Yesu yarazutse ariko umwami ntiyaze mwumva yarazutse kandi abarenze bari bahari na bo ubwabo nk'ibitangaza byabaye ese amaze kuzuka yamaze iminsi mirongo ine hano ku isi aho ayereka abigishwa ariko ntiyari ameze nk'uko yari ameze mbere yari afite umubiri utimirwa n'inzugi bakabasanga aho bikingiranye bicaye akabonekera aho bari amena amenamenabanasifiwe iyo minsi mirongo ine icyo yababwiraga yabategetse cyane ngo bazubwende muri yarusalemu mu magambo yose yakoze kuri nili yabategetse itabaherezeza ngo bajye i yusalemu ngo ariho bazayakurindira umwuka wera muri yarusare muhabaga icyumba cyo hejuru cyo gusengerwamo abigishwa ba yesu bari isumi n'umwe bari basigaye iyo udabavuyemo hamwe n'abandi bakurikiraga yesu baragenda barabanda batari bakeya bajya muri icyo cyumba barasenga ubwo ngubwo batandukanaga hariya hariya kumusuzwa era yontu banyabagenda bararongora bajya’ aho hantu mizi icyenda bari mu masengesho ku munsi w'icumi isezerano yasohora umwuka wera arabamanukira aho bari bari ngo hibinjiywe n'umuyaga w'uhuha cyane ubu umuyaga nko ku izi nzu bari bicayemo ngo uba muri senda uba amaze ngo abantu bazanze umwuka wera ngo hamanutse indimi ibirimo iby'umuriro kandi ngo biza ku bantu benshi kuri bose ngo bose hatangirwa kuza umwuka wera ikimenyetso cy'uko umwuka yabajeho bavuze ku ndimi kandi bavuga indimi z'amahanga menshi uwo munsi wa penekosite wari wari uriho no mu buryo bwa no wari uriho warakorwaga muri Yerusalemu Abayuda bari bafite imihango yabo y'idini bari bakibikora bakiza kubateraniro hazaga haza abayuda bavuye mu mahanga ari munsi y'ijuru abavuye mu bihugu byo hirya no hino mumahanga menshi za pamfiliya za, za kapadokiya za etiopi no muri libiya n'ahandi henshi kuko n usomye ico gice uzohasangaho ue mu bihugu bitari bimwe kandi baziimvugo zo mu gihugu ciyo batuye amen, amen. bari baje ku minsi mikuru iyo minsi mikuru yari iminsi yari yategetswe n’Uwiteka cya gihe bari mu butayu bwa sinayi bamaze kure mu buturo bwera imana yari yabahaye kugura iminsi mikuru itatu cyane ni n'irindwi ariko ntibabwire iminsi itatu ngo abantu bose babagabo badakwiye gukerewaho bakwiye kuyibaho n’usoma ntusomahare mu gitabo cyabarewe ibice mirongo ine na bitatu uzusanga muri magambo amen amen musamo ya magambo abayuda bakaza bakaza kumu baturutse mu aho mu bari batanyikiyemo bakaza ku mikuru yiwabo i Yerusalemu nabo baraho ngaho bumva ngo abantu kubaravuga baravuga indi mezi zo mu gihugu bavuyemo kandi bakuba baravuga ibitangaza by'Imana muri zo ndimbe habapuka uko niko umwuka wera yurutse aza mu ntunywa kandi amaze kuzigeramo hari ikintu yakoze yamye abamara ubwoba bari bafite bwo gutinya abayuda kuko babarwanyaga kuko barwanije umwami Yesu ariko uwo munsi abajwe ibyabaye peteri arahamya mu ruhame rw'abantu aravuga ati ibi muhamubo nawe ntimutekereze ngo ugusinda byahanuwe na yoheri umuhanuzi we ubahanuye kera avuga ko kumwe si mperuka zasuku umwuka wera atinonega ibi mubonye n'iyo serivise yanasohoye kandi wa wundi mwishe mukamubamba wawe mwababye mukamwica ntiwusutse ntiwukoze igishya mbiri ngiri mbona sibiwe uwo munsi ngo abantu babonge ibyabaye aho He, hemeye abantu hakizwa abantu ibihumbi bitatu amen, amen amina amina mukawera wera yakomeje kubana n'abigishwa ba yesu arabayobora mu buryo bwose imirimo bakoze bari bae mukawera wera barasiiwe rero uwo mwuka yesu yari ababwiye ngo mureke ababonye barafunze babaye cyane baturagiye tubasigaye ese dusigaye hehe udusizi duti kubwiye dusigaye turinda ahabwa ariwe twubahirwaga none uragira uradusize hano hantu hano amenamenaturi muri iki utagiye ntibyagwito ya mariya ariko muri iki niho muzagirirwa akamaro umwuka abo yarazomanuka uwo niwe uzaza abane namwe azababwira byose azabigwishyuye n'ababwiye n'ibindi ntababwiye byose azababwira ngo habwire n'ibyimperuka yise uwo mwuka yaramanutse amaze abika mu itorero kandi ibyavuye aho muri yarusarembuhamwe hava ububyutsi bwaba bugenda bamwe iyo bagiye bama amazina rya yesu abandi iyo bagiye bama amazina rya yesu ubutumwa bwiza burasakara ku isi yose umwuka wera nubwo yanyaza yazindiwe itoro hariya muri rusalem yamba bamwikanisa kugeza igihe ubutumwa bwakwiriye amahanga yose bukaba buva muri aziya bukagera mu bihugu byo mu burayi bukagana no muri afurika n'uyu munsi bukaba bukwiye mu bantu bose ni umwuka wera ukengeje ubutumwa bwiza kandi akabwususa mu bantu Imana ihabwe icyubahiro rero iyo amaze gushyika mu bantu mu itorero mu mitima y'abakisitu hari itorero tubona rusange akaba ari itorero awe safi katika kati kakarisara nk'ukabera azi aza akinjira mu mutima w'umuntu amenamenazana ubutunzi bw'umwuka ubutunzi bw'umwuka akabushyira mu mitima yacu ubutunzi bw'umwuka akabushyira mu mitima yacu nyamara kubushyira mu mitima yacu saa akicara akaba umuyobora wabwo amen amen habamo amazi y'ubugingo atemba imigezi kurya bivuze mu butumwa bwiza bwa yohana ibice birindwi n'umurongo wa mirongo itatu na karindwi ngo ku minsi mikuru iheruka umunsi mukuru iheruka w'iyindi minsi araba umuntu ntanyizera nkizera aza ku kandi nk'unyizera imigezi y'amazi y'ubugingo izatembe ituruka mu nda yiwe amen amen ibyo wera uko wabivuga yerekeje ku mwuka wera uwo wenda yakuzahabwa abishwa biwe amen amen hareruya hareruya ikindi umwuka wera yazanye mu mutima w'abakilisitu yazanye umuriro wa muriro wamanukaga ni presence y'Imana kuba muribo bo kuba muribo bo kwicara muri bo kuba muri bo nako bivuga ngo nindu turane inkongwe yiwiteka harimo n'indi mboza ukovu barimbye ngo uzimane nawo moyo da ima araho yavuze mu verse imwe ngo na na moto wa mbingu ulimo ni kwa efre na shiba roho ni ya Mungu na moto wa mbingu ulimo uwo muriro uba mu mutima w'umukristu presense y'imana ikaba muri we kuko kubaho kubumuriro w'imana wibukrya mose kumusozi wa yabonye umuriro uhaumaa mu gihuru ariko ntigikongoke amen irindi amen. zambo habamo aba mu kimenyetso uwo mwuka wera yazanye ikimenyetso agikubita mu mutima w'umuntu cyangwa se mu ruhanga rw'umuntu kwerekana ngo uyu ni uwaje yesi unaramuguze ntakiri uwiwe mwanafite iwe ni byinshi reka tuvuge dutambuka rero tumaze kubakira tubane na ariko umwana w'umuntu arakomeye kumuza mubona umuntu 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 afite uruhari gukunda cyangwa se kwanga hari umurinzi mu uharirininge zo gushimisha arabubaga ngo ngo kuko abantu babiri bari mu mutima wawe ngo umwe akunda uwundi akagomba kandi ngo umwe niwe mwuka wawe mwiringizi ibyijuru ngo ni nawe kandi ahora anyosha ashaka kumucumuza umuntu kutuza tubona umuntu ameze umuntu afite uyu mubiri umbora inje w'inyama n'amaraso n'imitsi n'amagufwa kandi ugizwe n'amaraso ugizwe n'amazi akagirwa n'umwuka uduhumeka utangwa na ogisijeni amen amen akaba n’umwuka w'ubugingo uri mu mutima umwuka umwuka uri muri twebwe mbona siviwe umwuka witeka iyo umuntu ananiwe ntamenye kubana nuyu uyu mwuka twahawe akayoborwa na kamere azaba umuntu wa kamere kandi umwuka umurimo ukaba umwuka urya wa kamere wa adamu na eve urya mu bwa none amen amen ariko umuntu kandi yagandukira imana akababara umwuka akabaha umwuka w'ubugingo bwo muri iki yesu akaberwa n'umwuka amen amen n'icyo cyatumye paul yandikira ikarita ry'amagaratia araribwira ngo ndavuga nti ntimuyoborwe n'umwuka ati yeme ni muyoborwe n'umwuka niho mutazakora iyo kamere irarikira nimba umwuka yarajya akaba mu mutima ni muyoborwe n'umwuka niho mutazakora iyo kamere irarikira ati reka mbabwire umwuka irari ry'umwuka urarikira ibyo gukiranuka kandi ibyo kamere irabyanga ati kamere nayo irarikira ibyayo kandi ibyo ntukurabyanga atari ibyo bintu byombi birahabanya amen agera aho yerekana n'imbuto z'umuntu wakiriye kimwe muri ibyo izanizwa umuntu wa kamere yakira imbuto za kamere ni nyinshi kandi ni nyinshi kamere imbuto ni nyinshi cyane izo mbuto ziba ziragaragara hariya aho nyine muri iyi rwandiko rw'abagaratia nuwasoma uzowasanga iyo mirimo ya kamere imirimo yakamere eh, ni minshi kweri yyyiuardeta yose simfite ngo nivuge arayerekana izo ngeso kamere arazerekana zse ivuga izo mbuto zakamerezzse mirimo kumurongo za kamere

abayoborwa n'umwuka ngo ni bo b'imana niko paro yandikiye kasari y'ikori y'abaroma yari yandikiweho ngo abayoborwa n'umwuka aba n'abantu b'imana ibice umunani umurongo w'ibicumi na kane ni usomu uzasangaho aya magambo abayoborwa n'umwuka w'imana ni bo b'imana umuntu wese udafite umwuka wayo si umwana w'imana hari uruhare umuntu agira kwemera kwemera bwana sifiwe ariko kwemera nako kuri mu buryo bubiri ariho kwemera kwa, kwa kukubari na kusadiki na kuamini bwana siwe kumva kandi ukizera kumva abantu baza bumva ariko ntibemere abantu baza bumva ariko ntibemere kandi ntibizere kuwa kusikia kusikia na kusikia na kuku, kusikia na na kuamini amen amen abantu bazamumva bakumva aliko ariko ntibemere kandi si asemui iyo jambo abantu bazamumva kandi bakemera aliko ntibizere hakabugira kimwe ngo akumva ariko ntiyemere hakaba nubumva akemera ariko ntiyizere b ariko iyo tumaze kumva kandi tukemera kandi tukizera uwo mwuka akinjira muri twebwe araza akikira muri twebwe ubuzima bwacu bukaba kuyoborwa numwuka wera imana ishimwe um. umwuka wera niwe mwigisha uri mu ubugubu uhagaze uhajya wigisha abantu ariko abantu bazaba baza baburwanya abantu bazarwanya umwuka wera kandi ntutekeza ngo kurwanya ngo ni abapagani ni abantu bamaze kumenya ukuri baza barwanya umwuka wera amena amena abantu bazarwanya umwuka wera hariya mu gitabo cya tangiriro ibice bitandatu n'umurongo w’icumi n'umurongo ibice bitandatu n'umurongo wa gatatu tuba dusomaho amagambo cyangwa ibya bimaze kugwira igihe cya ro cyane amen amen nabo hariho ubutumwa bwiteka bwari bwariho bwigishwa abantu bari ko bumva babonaga ibintu imana yaremye na wowe we wamenya imana niwe bwamwigishe nkuko abandi bazaga bamubona na ariko bo ntibizera ntibemera ntibizera abantu barwanya umwuka w'imana imana irarakara bakora ibyabyinde ngo kamere niho imana yavuze ngo umwuka wange azageza cyangwa ari kuruhanya n'abana b'abantu kuko bimeze ubu ngubu sodoma iri huhu n'ibyabi habikorwa amena ikindi

kugaza kuri wa munsi wamunswo gucunur kwayo abagalatiya pawulo yabigisha ubutumwa bwiza barabwakira barabwemera ngo buke hazi izindi nyigisho zishake kubasumiza kandi mu mihango ya kera nicyo gituma yigeze kubabwira hamwe b ti yeme mwabagalatiya mendi wabarozi mwewe mwatangzai iyoumuka none kandi aguheukayubii n'indi uyu muntu waje akagari gatoya akagenda mu isoko agatobera agatobera mu isoko uyu niyde watobye ubutumwa bwiza akabutobera nawe gatimu uramenye nimugateze umwuka wera agahinda ubashije kuba ikimenyetso amen amen abantu baza bamubaza umwuka wera akababara habera igitabo cy'umugenzi tudasaba amagambo y'abakirisitu ahagaze kwa musobanuzi amujyanye muri ya nzu agiye kumwereka ntituvuga byinshi yamwereke ndavuga ijambo ririmo gusa igihe yamwereka umugabo wicaye mu kazitiro kazitizwa ibyuma nk'uwo muntu afite umubabaro ahasuhuza umutima wenda gupfa bunyane we ariko uhishurirwa arabaza atese uyu muntu amwe umeze gutya ni impamvu kizamuteye kumera gutya n'udatinwibarize ngugu ngo amubazeho ndatin ukundi siko narimeze kera amenamenera kera wari umeze uti ati n'ibwirako ntunganiye imana kandi ntunganiye n'abantu aho abantu atari korore dore ukomeza uwabitewe n'iki muntoki cyabinteye nakundiye kwifuza kwangi kujyana aho gushaka kose suzugura umwuka wera ndawuhemura aragenda aho poete ikindi ndakeresheje na amaraso y'isezerano nivusti vyasezeranire uria mwuka wera niwe waje kuba okuza amasezerano ya yose na kristo tumwirukanye uwo muntu yarabaje atese ateneijambo ry'imana tirikimpumurie atari ko umwana w'imanza ntumunye mbabazi ntibababare ngo tuyeho ndakuweho hari igihe umuntu ashobora rwose kwivuza ibyasezeranijwe aha guteza umwuka wera agahinda akagenda amen amen ubundi kandi abantu bashobora kuwugomera bazagomera umwuka wera umuntu ubu muntu iyo umuze amubona ni igitangazo nawe si we agira ibintu mu Rwanda amapfu w'isansi abiri azarwana ubutwa butegeziti bw'imana mu Rwanda ngo are umuntu wanyu satane nawe agahagarara iruhande arwaye kandi nta izitangira uko ibayeho kugeza urangije iminsi yawe yose uba uri muri mapambano satane ntabe kure arahagaze arashaka kandi ichakoresha akoresha nawe adacoteya nikamere kavu ni ashaka kubyuta ibya kamere byawe akaba bijya kurwanisha kanakurwanya ariko biyi katubwira ngo mwikishe umwuka ingeso za kamere mukunde muramire muri kirisitu yesu amena amena abantu bagomera umwuka w'imana hariya muri za buri ijana na umurongo wa mirongo itatu na muri rwa uyu mugabo

kuko bose ngo bakiye mu nyanja kuko baterwa bakaba no yacyagicu cyasuraga umwuka wera bakanywera kuri cyagita ari cyagakurikiraga ari cyo cyasuraga umwuka igitu cyasuraga umwuka wera bakariya byo kwiyabya imana bya manu byavyo kwiyabya umwuka ndabyavyo kunwa byo umwuka amen amen atari ko abese imana cyabashimye mu rugendo rwabo benshi barembuke mu butayu iyo agaragaje impamvu uzabiteye araba ngo mwibuke ko bamwe bivovose bivovotera imana na mose ati abandi muzi ibyabaye mu abu bakora ibyaha bahasambanira ati imana iragaya hapfa abantu benshi cyane ati ibyo byose byageye biba kuri aho ni akabarure kuri twebwe ngo tutifuza ibindi kuko nabo babyifuje kuko na rwanda nabo vuba vuba amen amen abandi bakawurwanya bakaba bawurwanya murebuka disikuru ya mushemasi uriya mushemasi wo mu itaro ryambere witwaga stefan hariya muri Yerusalemu mu bitaro byakozwe kuri karindwi na mirongo itanu nimwe aho yabwiraga abayudatiyemwa batagundwe izosi mwego mutake ngo mu mitima n'amatwi yanyu ateko basoko kuza banyu bakoraga namwe niko mukora barwanya umwuka wera ni ukuri imirimo ya kamere yabaswe gukuruza n'ingeso zabo ntaryo amaraso tugendana bihora bigenda birwanya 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 birwana n'umwuka ariko rero turwanye tumeshe hareruruya niyo cyatumye ya pahoro avuga ngo abwe bagarukira ngo twanasishiwe

umurimo wantumye gukora ndawujuje abo nateguye ndateguye umugene na, abaze gutegurwa bwana fifiwe igitabo kibyashyo tudati uvuga ngo umwuka ni umugene baravuga ngo ngwino ngo ngwino umwuka ni umugene baravuga ngo ngwino ngwino aham uje buana. torero uyu mwuka wera ni wuzo tuzamura eh, muzamuye ngo tuzomera amababa senki tuzohinduka ibisiga hoyanye tuzogenda mbarasi fiyuze mwuka wera uturimo umunsi umwe azazura n'imibiri yapfuye ubutaka bwahindutse mu bundi butaka ni umukungugu umukungugu n'amagufwa yamaze kera amwe akiriya magufwa nayandi yavungutse utakibonana akantu n'akamwe kerekana isemu y'ubu muntu ni igitaka mu kindi kintu kuko n'umuntu adazikwa iyo wita imyaka mirongo myinshi rero iyo mirongo re yo atambuka ariko mbiza bigenda byagana aho ngaho akavungagurika ubutaka bugahinduka ubutaka bw'ubundi buto bukibagwa hari rigitura amen amen ariko umunsi w'umuzuko wabera umunsi w'umuzuko wabera umwuka wera zazura imibiri yacu yapfuye yahindutse ubutaka kandi iyo yose bizamukanya gato ko guhumbya no guhumura ahareruya tuzamurwe mu bicu kubwo imbaraga z'umwuka wera tuyo gusanga ni umwami mukirere n'impande dufashe kandi impande duhumugisha amen na mwami yese undagushimiye muri iyo nama nk'uyu munsi cyangwa se muri iki gitondo cya none kuri izi tariki n'uyu mwaka tubonye umwanya wo gutanga ubutumwa aho buzagera amana uba uhumugisha abazunguwe amwami bakwishimire icyubahiro kibi cyawe kuzi mwiza kandi ubuye cyane gukizwa tuba bumva n'abakora ijambo ryawe tuba bumva n'abakora ibyishyamba ryawe nta bushomoke bwacu dufite twebwe rimwe na rimwe tuvuga duhushagura ubundi ndetse ururimi rwa cumi rushobotse kuvuga ariko ijambo ryinjize uryinjize mu bitekerezo uryinjize mu bwenge hari iya mu mutima mu mukiga kindani kirizubika ngo ijambo ryawe bande natwe data nagushime ko byose ubikoze mu izina rya Yesu amina